Mukeka ko tutabamenye? Tuzahora gutyo twese, ariko. Oya, tumve neza, tumve neza. Umfasha nawe nkubwire, ingora ntabwo aba ari sawa. Buriya umva ukuntu byagenze, reka ntabwo yari njye, ahubwo nawe ntabwo nari mbizi. N'ubundi byararangiye, wikisobanura. Umuntu w'umujama akajya mu basita, mwana, akabahenera. Oya, none se rero uriya Igihe mu bantu urahennye, mwana, yego nyine. Wega. Wenda. Biriya bintu njye ntabwo nari mbizi neza. Nyine ntabwo wari ubizi ese, ku buryo wahenera umuntu nta n'umuyaga wumvaga wenda uri kwinjira ahantu? Oya, njye umva ukuntu Ntameze. byagenze, njye naje natabyiteguye. Utabyiteguye? Noneho Ariko kandi mbona. umva mwana, kuva kera nkubwira ati wajya ureka kubunuza ko kujya Njye ndi kukubwiza ukuri. Ubu ngubu wabonye ko wabyinnye ipantaro ikaba iratatamutse abasita ya mwana. Oya mwana, none se nari kubigenza gute? Wari wavuye, nakubwiye ati jya wambara, ukumva ugiye mu bahoda. Ariko se Mba nk'urugero, ariko ariko wumvisha ati nagiye nk'ahantu mba ndahaneye. Noneho buriya suzi, njye nawe nakwihamagara nakubwira ati nk'umuhungu uze kuza kuhaba. Nyine. Nakubwira ati Nyine uze kuza narahabaye. kwinkorera. Utuntu twose naratworoganije, abo mu bigage narabahaye, abo mu Ariko mwana, wabonye ukuntu yari nasakambye abantu, ndi kwishima abantu, ndi kubagurira. Ubu uragura kubyina bikagenda kuriya. Warabyinnye mbona urasize seke mu mwanya. Nanga gusa. Njye narabibonye, Ndavuga ati ndavuga ati ukumva ati ngusuze mu bantu, kandi ikintu cyakujyanye atari ukubasubiza. Oya, njye nagira. Abantu usura koko patoro wavuga ngo wasuze igihe. Ariko nawe wari witonze, wagira niwe wari Nyine nari wakoresheje nitonze. ikirori. Ahubwo se uriya umva se? Eh? Waretse ahubwo tugakomeza akazi kacu, tukareka ibintu byo gutongana, si uriya si umuntu ura. Ashaje, mbabarira mwana. Reka mwana tugende. None se Turakara urajya twamuvana. ugende. Aya mwana, uriya muntu Muri iyi minsi ukuntu- turi mu bihe bibi, udashaka Oya, siko, aya ari kwigira hirya mwana, tugenda. Najya mwana. Uze mwana, ushatse kunda. Rero mubwire wa mujama, aho kugira ngo bajye kugufunga. Ese Uzira ubusa. imyaka ubikoze bari Aya bagufunga? mwana, njye nabivuyemo. Kandi mwana, dore n'uyu umuntu ajya kubimbwa bihera, n'uyu umuntu ajya kubimbwa wabivuyemo ryari mwana? Barinze bagukwiga. Njye nakubwiye ati Oya mwana. Mwana se mwana, uzi ubwo urayoma, kandi nimbona hari akantu nivaniyemo naza kuba uri kuvuga ngo wagize utuntu umereza, kandi nireka n'akabogisi kamwe kagenda, ariko ninza kumva hari ikintu ushatse gutekereza mwana, arusha wagira Mukeka ko tutabamenye? Tuzahora gutyo twese. Nanjye cyari gishatse kunyambura. Mukeka ko kabigaga twose tutarabamenya sha? Ubu cyari gitekereje nanjye kunyambura. Wambuye benshi sha. Ntabwo ngiye nzahora muri ayo ngayo. Yesu we sha, iki ngiki cyo cyahita kirwanya ko ndagaswa. Yesu we, dore ukuntu rumeze, tekereza ko cyari kivuyeho amabinga sha. Ibi ngibi ni ukubivamo, ahari ndagaswa, ibintu ni ukuhita mbivamo, kandi bari babimbwiye nanze kumva, nigira uwa danger ngo ngiye kurwana nacyo. Yesu we, uzi ko nkubise uruki nkahasura.